Adanya Ruguru. Bravo. Hari nabandi bavuye nahandi muri ntara ya majepfo namwe ndabaramukije. Bayobozi muri hano baturage ba Nyaruguru baturage b'intara ya majepfo nishimiye kuza gusura aka karere ka Nyaruguru nkuko byavuzwe nari naranabasezeranije ko nzagaruka none nishimiye kuba mbyujuje ariko kandi nzongera ngaruke n'ubundi kuza kubasura rero nagira ngo mbashimire kandi dukomeze dusuzumire hamwe twese uburyo twakomeza kwiteza imbere uburyo twakomeza guteza aka karere imbere ndetse n'iyi ntara harimo n'igihugu cyacu muri rusange ubushize ndi hano muri aka karere twavugaga iby'amajyambere ibyo twakora kugira ngo twiteze imbere ari ubuzima bwiza bwa buri munyarwanda ari ibijyanye n'ubukungu ari umutekano ari imiyoborere myiza ibyo nibyo mvuga kandi ndi busubiremo kubera ko kugira ngo dutere intambwe ni uguhozaho uguhozaho imyumvire myiza uguhozaho imikorere myiza uguhozaho gukomeza gukorera hamwe tugafatanya ingufu zigatubuka buri wese azanye icyo ashoboye iyo twuzanyije twese nibwo umusaruro tubuka ni nayo iriya mpamvu yo gukangurira abantu gukorera mu mashyirahamwe mu makoperative gukorera hamwe iteka birafasha ni nayo mahame ashingirwaho n'ibindi bikorwa nk'umuganda umuganda wacu burya nicyo bivuze nahoze numva umuyobozi w'akarere avuga ibirometero 7 byo gukorwa by'umuhanda iyo ndebye abantu muri hano mwese buriya twabikora umuganda umwe buri uko turi aha ngaha uko tungana ubu ibirometero 7 cyangwa 10 byatunanira ntabwo byatunanira twabiha umunsi umwe cyangwa 2 tukaba twabirangije sibyo ni urugero rwo gukorera hamwe ko hari byinshi bigerwaho no muri aka karere rero ka Nyaruguru tumaze kumva aho muvuye no kubona aho mugeze ubu ngubu muri ibyo ngibyo
arimo amateka asobanutse ibyo abantu bashobora kwigezaho iyo bakoreye hamwe iyo bakoresheje uburyo bwiza. Ibi bya Nyaruguru bimaze guhindura ubuzima bw'abantu, ntabwo nibwira ko ari ibintu twagombye kuvana hanze, ntabwo ari ibintu abantu batugeneye bakabitugabira. Nibyavuye mu bikorwa byanyu, nibyavuye mu mbaraga zanyu, nibyavuye mu bushake bwanyu, nibyavuye mu murava wanyu. Ibyo guverineri w'intara y'amajyepfo yahoze avuga mu kanya. Ntabwo nabura rero guhora nibusa ko hari byinshi twakwigezaho, tumaze kwigezaho. Nubwo inzira ikiri ndende, nubwo hari byinshi bigomba gukorwa kugira ngo tugere aho twifuza, nyine birumvikana ko ibyo twifuza ari byo byiza bikiri imbere biradutegereje. Niho tugana rero, niho dukwiriye gukorera nyine, nibyo bikwiye no kudutera imbaraga, cyane cyane iyo bigaragaza ko no mu byo tubwirwa, no mu byo dukora, hagenda hagaragara ko byose bishoboka kugira ngo twigeze kuri ibyo byiza. Sibyo? Musubize amaso inyuma gato nyine mu myaka itari myinshi ishize, mwibuke Nyaruguru yanyu uko yari imeze. Yari imeze ite? Hari ameze ate? Nabi. Kandi ntabwo Abanyarwanda, ntabwo Abanyaruguru, bantu Abanyaruguru ntabwo dukwiriye kumera nabi. Mu kumera nabi nta buzima burimo, kandi turi abantu nk'abandi bifuza, bakwiye ubuzima bwiza. Kandi igihe tubifitiye ubushobozi rero, impamvu tutabikorera kugira ngo tubigezeho tubigereho ni iki? Impamvu bitashoboka, impamvu tutabikorera kugira ngo tubigereho yaba ari iyihe? Impamvu yaba ari iyihe? Ab'inyuma hariya muranyumva cyane, abegereye kiliziya hariya muranyumva, turumvikana? Ntabwo mbumva. Aha, ubwo turumvikana. Ndagira ngo twese twumve ko twifitemo ubushobozi buhagije kugira ngo tugere ku byo twifuza, kandi nk'Abanyarwanda, nk'abantu dufite ibyo dushaka kugeraho. N'inkunga iyibonetse, inkunga igomba kuza yubakira ku mbaraga, ku bushobozi bwacu, ku cyifuzo cyacu cyo guhindura ubuzima bwacu. Inkunga ibaho
izabaho nituruka hanze nayo burya izagikomeza iboneke ariko igihe yabonetse n'igihe iriho igomba kuza idufasha kubakira ku bushobozi bwacu igomba kuza itari yo kudutesha agaciro igomba kuza atari gomba kutubwiriza ibyo dukora kuko ibyo dukora ni mu nyungu zacu ariko byose bizashingira kuri twe twebwe ubwacu tuzaba twiteguye dute gukora ibyo dushoboye guhora dushaka twishakamo ubushobozi duhora dushaka kwigira hanyuma ibyo bindi bikaza bitworohereza kugira ngo tugere hahandi twifuza vuba nicyo gusa ntabwo ubushobozi buva hanze buza ari ukuduhindura ikindi kintu tutari cyo ubushobozi ubwo aribwo bwose inkunga iyo ariyo yose yaza idufasha kugera ku cyo turi cyo twifuza kugeraho tutarageraho kiri imbere rero ndabwira mwebwe abanyaruguru ariko ubwo ndabwira n'abandi banyarwanda igihugu cyacu ifite amateka amabi n'ameza amateka mabi yo tugomba kuyahindura aya abanyarwanda asanzwe ari meza tukayubakiraho tukayakomeza abanyarwanda tugira umuco tugomba gukomeza tugomba kubakiraho tugomba kunoza ibyiza byawo by'uwo muco tukarushaho kubiteza imbere tukarushaho kubishingiraho kwiteza imbere guteza igihugu cyacu imbere ibibazo tukitegura guhangana nabyo abatagira ibibazo bakubwiye ko ari bande ni bande mubwira hano mugomba kuba mukurikira amakuru ni bande natwe ibyacu tugomba guhangana nabyo ntawaza guhangana n'ibibazo byacu ku ruhare rwacu oya abo baba bafite ibyabo bahangane nabyo ibyacu natwe tugomba guhangana nabyo tukabyikemurira ibindi byose ni ubufatanye ni magirirane turuzuzanya n'abo bo hanze nabo turuzuzanya ariko byose bigaruka kuri twe ikibazo kikaba kuvuga ngo mwiteguye mute guhangana n'ibibazo byanyu no kwanga ibibazo by'ahandi
bakwifuza kukuzanamo kukugerekaho ibyo byose ari iby'ubukungu ari iby'imibereho myiza duhangana nabyo ibyo bibazo kugira ngo turusheho gutera imbere ariko tugira aho dushingira kuba gukomeza kuba abo turi bo ntabwo twahinduka abandi ba twaba abo turi bo ariko gusa tukarushaho gutera imbere mu bo turi bo uburyo bwiza rero bwo gukomeza iyo nzira gukora ibishoboka byose kugira ngo twiteze imbere iyo udatera imbere ukenera abandi ugirwa n'abandi bakaguhindura icyo utakwiye kuba cyo muranyumva iyo ukennye iyo utivana mu bukene iyo utumva ko wabwivanamo hari uzaza gushukisha ko ashobora kubukuvanamo ariko izo mbabazi ni za bwoko ki izo mbabazi wangirira zo kugira ngo mere neza yewe ntabyumva izo mbabazi yewe ntazifitiye zaba ari mbabazi iki ni mbabazi iki haruwaza kukwigisha kudakwiriye kurara ubusa uko bibabaza se ninde wabyumva kurusha waraye ubusa inzara ibabaza nde ibabaza waraye ubusa undi waza kukubwira uko ibabaza ninde uko inzara iryana ninde waza kubikubwira waraye ubusa kuki atari we uba wa mbere kumva ko udakwiriye kurara ubusa ugakora ibishoboka kugira ngo ukurare ubusa indwara uwarwaye indwara ibabaza nde atari uwayirwaye umutekano muke wababaza nde utari uwawubuze uwabuze umutekano niwe uzi umutekano muke ukubabaza kandi na wa wundi waburaye ubabazwa n'inzara ntabwo ari ikibazo cyo kuza kubigusomera mu nyandiko uragusomera igitabo ngo arakubwira uko inzara ibabaza urabizi ikindi gitabo cyaruta ibyo kurara ubusa niki niki banyarwanda rero gusoza kwa mbere ni mu mitekerereze yacu iyo ushonje mu myumvire mu bitekerezo niyo nzara ya mbere nzara ya mbere ni imitekerereze kuko iyo utumva ko ufite icyo ushobora gukora kugira ngo wivane mu nzara burya inzara yateye ntuzere gutegereza iyindi burya yahageze ngira ngo rero mbabwire ko inzira turimo yo kwivana mu myumvire mike muri iyo nzara
ibitekerezo niho ibikorwa bindi byose bigomba gushingira nta wundi wabibagezaho atari mwebwe ubwanyu mubihagurukiye mugafata iya mbere twese tugafatanya tugakora ibyangombwa abana bacu bagomba kujya mu mashuri abana kugira ubumenyi kugira ubuzima bwiza kutagira yanzara ntabwo ari ibintu bigomba kugenwa na perezida wa repubulika ni uburenganzira bwanyu nibyo mukwiye ntabwo ari byo umuntu agomba kubagenera cyangwa akabibima ni ibyanyu iby'igihugu igihugu iki gihugu cyacu igihugu cy'u Rwanda ni uburenganzira bwacyo kugira ngo bugire amajyambere kugira ngo u Rwanda rugire amajyambere ni uburenganzira ahubwo bikaba inshingano y'abayobozi inshingano guhera kuri perezida wa repubulika kugera ku bandi bayobozi abo turi kumwe hano n'abandi ni inshingano twe dufite yo kubahiriza bwa burenganzira bw'abanyarwanda tuyobora uburenganzira tubagomba kugira ngo tubayobore mu bikorwa mu mitekerereze bihindura ubuzima bwanyu no kubidushimira buri munsi ntabwo ari ngombwa kuko turakora ibyo dushinzwe gukora ni ngombwa utabikora nta n'icyizere muba mukwiriye kumugirira ariko ubikoze ku buryo bikwiye gukorwa arabikora kuko ariyo nshingano ye ni nayo mpamvu mugira abo muha icyizere ni ukugira ngo buzuze ya nshingano yabo kandi ni ukugira ngo babageze kuri bwa burenganzira bwanyu baturage ba Nyaruguru rero dukomeze turebe imbere kandi imbere tureba tuharebe icyizere icyizere cy'uko dushobora kugera ku birenze ibyo tumaze kugeraho ubu ngubu kubera ko buri munyarwanda wese uko tubyifuza kandi uko bigaragara bigenda bigerwaho ni ukugira ngo buri munyarwanda wese ubuzima bwe butere imbere ubushobozi bwe butere imbere na ya nkunga buri munyarwanda akeneye ku wundi mu bwuzuzanye nayo igende yiyongera ni nako igihugu kirushaho gutera imbere ubukene ntabwo twahora mu mateka y'ubukene ntabwo twahora tubarirwa ngo
abatindi abakene abatindi nyakujya abakene nabo ubwo nyakujya nabyo ni bariko bivuze ngo mu Rwanda ngo ni mirongo ingahe ku ijana mirongo ingahe ku ijana kubera iki kubera iki tubuze iki ko duhinga tukeza abikorera benshi babona inyungu cyangwa bakwiye kugira inyungu aborozi bakororokerwa abanyarwanda ko mufite ubwenge nk'abandi bantu bari bo bose Imana yabahaye ubukene bukwiye kuba bunyurahe bukwiye kunyura hehe kugira ngo butubemo ibyo bibazo mujye mubyibaza buri munsi buri muntu wese abyibaze hanyuma igihe buri muntu wese abyibaza mu bushobozi bwe aho ari hose bituma yishakamo icyo yakora cyahindura ubuzima bwe bukarushaho kuba bwiza ariko ubwo iyo bigeze kuri benshi iyo bigeze mu gihugu hose niko n'igihugu kirushaho gutera imbere sibyo hari nka biriya mwavugaga by'amashanyarazi amashanyarazi ngo twavuye kuri rimwe n'ibice bingahe ku ijana rimwe n'ibice bingahe ku ijana ubu tugeze kuri kane urumva kuva kuri rimwe n'ibindi bice kugera kuri kane nyine birumvikana ko bagerageje ariko kane ku ijana ni iki ahubwo kane ku ijana ni iki ubwo ndabivugira kugira ngo mwumve ko igihugu cyacu tugifite urugendo bishaka gukorana imbaraga tutarangara tutakwirara kubera ko amashanyarazi akwiye kuba agera ku bantu benshi niko abantu batera imbere nicyo leta inzego zibishinzwe dushaka kugira ngo dushyiremo ingufu nyinshi dukorane namwe kugira ngo ibyo tubihindure ntabwo twahora turi abantu babarirwa ku rwego rwo hasi ntabwo twahora turi mu bantu bahora bagirirwa imbabazi n'abandi ntabwo twahora turi abantu bakuburirwa n'abandi ntabwo twakwiye gukuburirwa n'abandi gukuburirwa murabizi nkambara ishati namara kuyimaramo ikiyirimo nkayiguha ngo nawe wambare kandi ukayakira ukishimuka ukabyina ukaririmbuka ukavuga ko wabonekewe ntabwo ari byo namwe mukeneye ishati ikirimo umusa ikirimo ikintu ntabwo umuntu uzi ibisheke muzi ibisheke kurya abantu babirya bakabimaramo isukari namwe
mukeneye ibintu birimo isukari ntabwo ari byashizemo isukari eh ntabwo abanyarwanda turaba ibikatsi ntabwo ntabwo ari byo ntabwo ari byo mukwiye kubanza no mu mitwe yanyu mukabyivanamo mukabyama murabyumva bwa bukene navugaga butangirira mu mutwe naho ngaho iyo wishyizemo ko ushobora kwakira igikatsi ukaririmba ukishima ukabyina ukaramya uwakiguhaye ntabwo ari byo ukwiriye kuba twihesha agaciro buri muntu wese ku rwego rwe ku bushobozi bwe aho ari hose iyo icyo gitekerezo kikurimo ubuzima burahinduka ibikorwa nibyo byoroshye ibikorwa biroroha iyo mu bitekerezo ari hazima bantu ba Nyaruguru rero kubera aho muvuye n'urugendo murimo rwo guhindura ubuzima bwanyu turashaka ko mukomeza no kuba urugero rw'uko ibintu bishobora guhinduka n'abandi banyarwanda bakumva ko ubuzima bwabo bushobora guhinduka guhera aho bwari buri bidakwiye kugera ku bikwiye twubakira ku ngufu n'ibitekerezo by'abakuru cyane cyane iby'abato babyiruka urubyiruko muri hano muramenye mutazakurana ibitekerezo bibi byo kutiha agaciro muramenye kirazira mufite amahirwe murarererwa murakurira mu mpinduka mu bitekerezo bishya mu nyigisho nshya mutazamera nk'ab'igihe cyacu cyangwa batubanjirije hari ibintu bimwe abantu bato urubyiruko rwacu Rwanda rwacu rw'ejo ubuyobozi bwacu bw'ejo hari ibintu bimwe mudakwiriye kumva mudakwiriye kwihanganira binyuranyije n'agaciro k'umuntu n'agaciro k'abanyarwanda no kugira ngo namwe tubagirire icyizere cy'ejo hazaza ko ari mwe muzageza u Rwanda aho rukwiye kuba rugera ibyo bintu bimwe nibyo kwirinda ubwo ndabwira mwebwe rubyiruko muri hano ndabona muri benshi muzuye hano mumenye inshingano yanyu kandi mumenye ko iremere ibindi rero amashuri iby'ubuzima ibyo kwigaburira tukihaza ibyo kwikorera tukigeza kuri byinshi abacuruza abashora imari
ibyo byose turifuza ko bitera imbere, turifuza ko ari byo muteza imbere, ko ari byo mureba. Ibindi politike yindi ari yo yose itarimo ibyo, nta politike irimo. Kandi iyo ngiyo nayo amateka yayo turayizi, politike mbi turayizi, ntabwo tukiyikeneye. Ibi bikwiye guhitana bikajyana n'igihe cyashize. Ibyo ndabo nabyo ndabivuga, nzi ko abantu bo muri aka karere, bo muri intara, ibyayo mateka mabi nabyo murabizi. Ibyo nabyo dukwiye kubivanamo isomo bikarangira, tukabyibagirwa, tukakubakira kuri ayo masomo twavanyemo tugatera imbere. Imihanda rero yavuzwe, turakora ibishoboka byose kugira ngo izubakwe. Hari n'igenda yubakwa n'ubu, ari ukugeza ku munyarwanda wese amazi meza. Nabyo nibyo twifuza, nabyo turakora ibishoboka byose kugira ngo bishoboke. Iby'amashanyarazi, amashanyarazi kugira ngo agere ku banyarwanda benshi cyangwa bose biraduhangayikishije, turakora ibishoboka byose. Turasunika uko bishoboka, tugomba kuva ku rwego rwo hasi tugatera imbere. Iby'amashuri, inzego zose nayo turifuza ko bishoboka, turifuza ko buri munyarwanda, buri mwana w'umunyarwanda wese agira amahirwe akiga, agakoresha ubwenge bwe, akagera ku bumenyi bushoboka. Nabyo turakomeza gutera imbere, tuzakomeza gutera imbere, tuzakomeza kubishyigikira. Nagira ngo rero mbashimire, mbizeze ubufatanye, kandi intego tugomba kuyigeraho. Icyiza kandi ni uko twanayigeraho vuba. Gukoresha kubigeraho vuba bidushakaho imbaraga nyinshi, tugomba nazo kuzishakamo tukazikoresha uko bikwiye. Nagira ngo nanone sinarangiza ijambo nababwiye mu kanya mbere y'uko tuza hano, twagiye gusura ishuri ry'abana bafite ubumuga bwo kutabona. Iyo ubona uko ubuzima bwabo nabwo buhinduka, abana bafite ubwo bumuga bashobora gusoma, bashobora kwandika, bashobora gukoresha ikoranabuhanga, ibintu byinshi bakora byiza. Ni ukwerekana ko mu bumuga nabwo harimo ubushobozi. Ntabwo umuntu wacu, umunyarwanda wacu iyo yamugaye ntabwo twamutererana. Ibimuga, abamugaye ntabwo
arabu gutererana muri buri mu bumuga bafite harimo buzima harimo ubushobozi nabo tugomba kubafata nk'abacu tukabubaka bakagira ubuzima bwiza ibyo byose ari ubumuga hari n'ibindi bituma abantu ubuzima bwabo budatera imbere cyangwa babutameze neza niyo ntambara turiho ni urwo rugamba turiho ni uguhindura ibyo byose niyo mpamvu n'ababakene usanga baba barihebye bumva ntacyo bashoboye dushaka kubereka ko hari icyo bashoboye ndetse byaba ngombwa tukabatera inkunga kugira ngo bashingire ku byo bashoboye bashobore kugeza kuri byinshi reka ngarukiriza aha rero dukomeze wenda ikiganiro mu wundi mwanya bibaturutsemo muduhe ibitekerezo hari ibibazo mu bitubaze tubahe ibisubizo hanyuma tuvaha tujya gukomeza kubaka igihugu cyacu murakoze cyane nagira ngo intore mwese twaje Amakini mundu yakiri jambo ryiza ryanjye kwa Perezida wa Repubulika Perezida wacu oye ne tuzagutererana mu rwego rwacu imbere Yakubwa Perezida wa Repubulika turashimiye komandoro nziza mutugejeho zitwubaka nk'abanyarwanda zikadufasha kwiteza imbere mubitwemereye nyakuba Perezida wa Repubulika kwagira ngo dusabe itorero abakunda amahoro ababyeyi badufashe kwakira neza impanuro mumaze kutugezaho nagaza Perezida wacu niwe watugaruye u Rwanda Nyakubahwa mushyitsi mukuru Perezida wacu u Rwanda n'abayobozi baguherekeje ngwino turakwakiri mu karere kacu ka Nyaruguru ku butaka butagatifu ngwino tuguhaye ikaze naragukumbuye biratinda nagutumye haba abayobozi nanakwandikiye amasemesi Ubutumwa bugufi iterambere wampaye nawe mbise bamudahetwa nure nunurasisikaye Umva Perezida wacu u Rwanda umaze gutsinda ibitego byinshi bike muri ibyo mbikubwire kuko nta mwanya mfite muremure nkubonye nabikubwira Onde gitego kibanze we wahagaritse genocide ya marasa ameneka mu Rwanda nta wundi wari kubishobora uretse iyo ntwari yabyiyemeje Onde gitego cya kabiri watwivaniye mu mahanga twese tugarurire no mu Rwanda reba dufite umutekano Umutekano urasesuye dufite ingabo zidukikije dufite polisi hafi dufite na reko defense dutinyera gutabara ubu mutatsaratabarwa ndetse n'ugujijaga kusurwa Nyakubahwa Perezida wacu wadukanguriye ubuhinzi urazi guhinga twabyihureye ngo amahanga azatugaburira Rutavuga ibinyomo bikora gutya bwake yutwihera amasuka twahinze dushishikaye twabonye umusaruro mwiza dusagurira n'amasoko ibyo byombi turabigushimira wanatwihereye indangamuntu zitagicagura yamo Munyarwanda arajya ashatse ntawe umukerereza uruge uwari gahutu gatwa na gato umwiza uduhinduye kanyarwanda
wanatubanye mu nziba cyuho ya myaka 9 turayangiza twayisohotse mamahoro nta wundi wari kubishobora uretse iyo ntwari yabyiyemeje twavuye mu nziba cyuho mu mwaka wa 2003 tugutorera imyaka 7 umwezi utuyobora n'umurava ejo bundi 2010 tuguhetera indirimbo mu mwaka wa 2010 wanyarukiye muri Nyaruguru mu kibaya cya Ryabidandi maze mubyeyi uhavuga ijambo uti baturage ba Nyaruguru ndabashimye muri izihe uti kandi muranasobanutse kwibuka ibyo nabagejeho mu myaka 7 itambutse noneho nzabikuba 7 iya nkuru yabaye impamo ya mvugo yabaye ingiro twakwise ntavuga impuha shenge abatindi bavuze induru rutegamirwa n'ibigwari imihigo ibyaye imihindaganyo udukwiza zasa ko twese maze warongeye uratubwira uti murambura amaboko yanyu uti muyahuze nk'abanyarwanda uti mwiganya amafaranga azameneka nk'amazi none iryo wavuze riratashye wadukwije zasa ko twese mu murenge wa Rusenge uduhasa kwinoza mihigo akazi nakayo ni nta mwaga kuko idafuhira umukamisha n'umukecuru ungana nkanjye aratambuka akayikamisha n'amata yayo ni vitamine akagira intungamubiri nyinshi nkundi iyo yasomye ugasubira ribakuzi barakuyoberwa iyo akubaza icyo wanyoye uti n'amata y'inoza mihigo bati Nyaruguru iteye imbere edushyigikiye ubumwe twese n'ubwiyunge bw'abanyarwanda nyakubahwa perezida wacu ndagira ngo tuganire iyi guverinema y'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ijya gutsindira u Rwanda jyewe nkubwira uko nabibonye yatanje gutekereza yishakira gusinyisha ngo yibonere ibyangombwa itazakererwa urugendo Amerika yemerera gutaha n'Ubuyapani burahaguruka ubwo bifatira jemeri birebeye guverinoma uko ikimbagiriza mu Rwanda umva yaturutse kumurinda ntiyatinze maze binjiye mu birunga batu Rwanda turarutashye nibwo baje umutara wose barawutambagiye barareba bamaze kuwizera barahacumbitse baca ingando umutara ntibatinze ikibungo baca mu kirere batanakandagiza ibirenge bageze i Kigali gapitari nibwo bongeje mu murego batangira kurasa umuriro abiyitaga inzirabwoba ni naho basabye imishyikirano guverinoma irabasubiza ngo nitezuka ku rugamba ngo uwarushoje ararurwana abo biyisinzira bwoba ngaho i Butare batarora inyuma babuze ya mishyikirano ni nako kwikomereza urugendo guverinoma igeze i Kigali iti ntambutse muri Nyaruguru njye gucunga umutekano yatambukanye ingufu nyinshi aha ku gikongoro cy'ubuyenzi yatangiye kurasa umwambi kibeho yose irakangarana yirukana abafaransa babeshyaga abanyarwanda ngo gikongoro ni yabo we wararangije kuyisinyira yatambukanye ingufu nyinshi wageze cyangwa ugugura intwaro maze mutanga kuri rusa bafite imari bafashe ubwato batayifite baragaruka dore ngaba bubatse u Rwanda
Perezida wacu u Rwanda utugejeje kuri byinshi nta mwanya afite muremure bawumpaye nabikubwira. Uri rutegamirwa n'ibigwari imihigo ibyaye imihindaganya uri icyaga kibagera uzuri rugeruza bakwigimba aho rukomeye ntiwatinye umva ntwari ibereye u Rwanda. Iyo mvuga Kagame sintinya sinanategwa mu magambo sintinya amaso ngo arandura cyangwa ngo amenye ngo aranseka kuko mba mvuga ibyabaye byitwa kubeshya jyewe kirazira. Nyakubahwa mushyitsi mukuru abanyarwanda bareba imbe munyarwanda yaciye umugani ngo umwanzi w'ibihe n'isaha areba ya minota irantengushye. Ngiye gucunguza uburyo umwete ndetse n'abandi bafata ijambo turaguma tuganire ni morara turabazimane ni mutaha turabaherekeza tuzasubire ku ijambo. Nyakubahwa perezida wacu hari indwara yitwa sabukuru yabuze umuti n'urukingo Kagame Paul warabonye waduhaye inkunga y'ingoboka. Ubu nubwo nkanuye cyane kaburuzi ngo ndakuruzi ubu ntabwo nkurora cyane nidusoze ikiganiro tuje gutangira kuruhuka bankundire ntambuke ndahagarara imbere yanyu nkwirebereye mu maso ni naha ndasingira. Ntegamirwa n'ibigwari uri imanzi ikenyeye ingabire witeye ubumwe n'amahoro uraho wampaye nta uraho wampaye imararo. Ubwiyunge ni ingirakamaro budukuye mu bwigunge twikomereza umutekano tudahindukwa n'amagambo. Nyakubahwa perezida wacu tutarabona ubwiyunge burya twari mu mazabira yari menshi arenga ibisiza. Inamahanga yaragushimye muri Afurika yunze ubumwe bakugiriye icyizere bakugira visi perezida. Ibanze ko bizakurushya baguhaye abajyanama bagufasha gukora imirimo harimo ndetse umunyarwanda. Ibagushimaho imiyoborere baguha umudari w'ishimwe watuzaniye igikombe tugitunga iwacu mu Rwanda. Barakoze abakunda amahoro. Barakoze abakunda amahoro. Abakunda amahoro barakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ubu rwose ahubwo twabonye gushaka tukazagawe cyane birambuye kuko ni ibintu byinshi cyane afite ashaka kugeza ku Banyarwanda. Burya inganzo ntiva ku busa bahoze bavuga ibyo abaturage bagiye bageraho banamurikiye umukuru w'igihugu urabona ko ibyo bagezeho byamuhaye inganzo hanyuma rero nawe akaba afitemo ubwo bushobozi n'ubwo buhanga ku buryo abinonosora bikumvikana mu matwi yacu biryoshye kandi bifite injyana n'ibintu rwose bavuga yuko biri ku rwego rwo hejuru. Ubwo rero hakaba hagiye gukurikiraho umwanya w'abaturage kugira ngo nabo basabane n'umukuru w'igihugu bagaragaza ibitekerezo byabo aho bafite ibibazo bisobanurwe ariko kandi n'abafite ibindi bavuga bagezeho nabo babone uwo mwanya. Ndibwira yuko rero abadukurikiye muzakomeza gukurikira gahunda. Twari tugeze mu mwanya mwiza wo kuganira ndetse no gutanga ibitekerezo. Nyakubahwa Perezida mubitwemereye tukaba
twafata nk'ibitekerezo cyangwa ibibazo nka bitatu cyangwa bitanu hanyuma byarangira tukaza gufata ibindi nyuma bitewe n'umwanya. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Karengera Narcisse, nkaba ndi Perezida wa Koperative y'abahinzi b'ingano Muganza yitwa Kayi. Nejejwe cyane nuko mbonye umwanya wo kubashimira kandi mbabwira ibyo koperative yagezeho byiza kubera imiyoborere yanyu n'inama nyinshi mwatanze kandi tukemera kuzumvira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, koperative Kayi mu mbere y'umuyobozi yavutse mu mwaka w'2008, ubu ifite abanyamuryango 290, abagore 164 n'abagabo 126. Yavutse dufite umutungo w'amafaranga 410,000, ubu tumaze kugera ku mutungo wa 94,000,000 n'ibihumbi 677 n'230,000. Ayo mafaranga twabonye mu gihe gito, dufite icyizere kinini ko ntawe ushobora kuyanyereza kuko twashyize mu mitungo iramba. Waguzemo hitari 21 z'ubutaka, waguzemo imodokari igeze umusaruro wa koperative ku isoko, dore ko twigeze kumungisha toni enye z'ingano kubera ko imihanda yari yarapfuye twarabuze imodoka yazigeza ku isoko, ariko ubu ngubu imodoka yaragikemuye kandi n'ubuyobozi bwadukoreye imihanda, uyu muhanda ni nyabagendwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twabashije kwibonera imashini ihura ingano ku buryo ingano zahurwaga n'abantu 40, imashini izihura mu masaha 3 dukoresheje abakozi 2 na litiro 2 za mazutu. Tukaba turiho tugerageza kugira ngo dushake n'imashini yo kugosora kugira ngo nacyo gikemuke. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, koperative Kayi uyu munsi mbere y'umuyobozi irashaka kuba rwiyemezamirimo mu buhinzi, tukajya dushora amafaranga menshi kuko iyo mitungo iramba twabonye niyo tuzajya tujyana mu mabanki kugira ngo baduhe inguzanyo. Twizeye kandi ko bizashoboka. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu mezi ashize ya vuba aha ngaha hari umuzungu w'Umunyamerika yazanye n'Umugande bahagarariye Banki Mondiale baje gusura koperative yacu. Twajyaga impaka ambwira ngo ntabwo dushobora kugabanya 70% by'ingano ziva hanze ziza mu Rwanda. Ndamubaza ngo umuntu yashora 410,000 mu myaka 3 akagera ku 2,900,000 akananirwa kugabanya 70% by'ingano zishyira mu gihugu. Nyakubahwa yarambwiye ngo byari byiza ngo ariko ikibazo mufite ni umuhanda. Ndamubwira ni Perezida yaragikemuye kaburimbo yarayitwemeye. Ni mu mwaka utaha nk'iki gihe uzaza uyigendamo. Nyakubahwa ubuhinzi dukora tugira inzitizi nk'uko meya yabivuze ku kibazo cy'ishwagara. Ishwagara dukoresha hano muri Nyaruguru, Nyaruguru yose igira ubutaka busharire. Ishwagara dukoresha tuyivana Icyanugu iri tukayivana Musanze, ivuye Icyangugu itugeraho ku mafaranga 150,000 kugeza ku 180,000 ku kilo, ivuye Musanze itugeraho ku mafaranga 80,000 kugeza ku 100,000 ku kilo. Kandi iyo dukoresheje inyongeramusaruro zindi shwagara itarimo, ku ngano tugera kuri toni imwe n'ibiro 300 kuri hegitari, ku birayi
tugera kuri toni 15 kuri hektare ariko iyo dushizemo iskwagara kungano tugera kuri toni 2600 kuri hektare kubirayi tugera kuri toni 26 yakuba wa president wa republika ubu mbabwira nubwo mvuga ibya cooperative cyane hari ijambo muvuze mukanya ngo inzara nta ushobora kuyimenya uretse uwayirahe uwaburaye nigeze kuburara umwaka sibabe muti umwenda w'umukuburano umuntu yigeze kumuburira ipantaro yo kwambara numva ndanezerewe numva ndishimye kandi yari ipantaro imwe ariko nyakubahwa wa president wa republika namwe murandeba ubu ngubu yenda afite amafaranga 100,000 mu mufuka numva mpungabanye numva ngendaho umuntu udafashe nyakubahwa uyu mwanya nifuzaga ko rwose mudufashije nkunganire ku ishwagara yatugeraho mu karere ka Nyanza ikibazo cy'ishwagara rwose ndagikemura Nyeshe kirakemuka ni kitana kemuka vuba za shaki bimbwire bazaza dutangira rero cooperative twavuga ko mu mwaka wa 2038 tuzaba twabaye societe tutakiri cooperative none kubera ukuntu mutwitayeho rwose igihe twaragikuruye muri 2020 tuzaba turi societe ariko dufite impungenge kubera ko manda yanjye izarangira muri 2018 nagira ngo rero basabe munyemerere rwose ni icyifuzo cy'abanyamuryango bose si icyanjye genyine n'abandi baturage duturanye ko mwatwemerera tukavugurura itegeko nshinga twatoye twebwe nk'abaturage manda tukazongera kandi tukabasaba namwe mu kazi ya mumaza tukabahundagaza mu zuri yacu Nacyo cyaza mu kiyobere imbere tuza zakomeza gukemura ibibazo by'igihugu tuzashyigeraho bitabatesha guhinga no korora no banje kubashimira nyakubahwa perezida wa repubulika kuba mwaje kudusura muri kano karere kacu ka Nyaruguru nagira ngo mbagezeho ikibazo mfite gihereranye na rwiyemezamirimo ubundi njye nitwa Tekimana Anise ariko karengera wabanje nagira ngo umushimire hari ibintu byinshi yavuze by'ibikorwa bihindura ubuzima bw'abantu ngira ngo igihe abivuze nka kuriya n'abantu bajye bumviraho nyine bamenye ko byose bishoboka kandi ubwo hagomba kuba harimo abandi bameze nk'abo bagomba kuba ubwo baba bavugiye ariko ni byiza abantu baheraho tubakora ibikorwa byinshi biteza igihugu imbere wowe ngo witwa nde nitwa Tekimana Aniseti komeza ikibazo mfite nigiranye na rwiyemezamirimo wadukoresheje kuva muri 2011 entreprise ye yitwa Ecoji we akaba yitwa Gashagaza Eustache yaradukoresheje mu mirenge itanu ari umurenge wa Kibeho wa Kivu Cyahinda Busanze na Ruhembe ubwo hari mwaka ki muri 2011 twakoraga muri gahunda yo kubaka icyo ariko ntaranamenya nibyo ari byo mwakigejeje he twakigejeje ku karere kugeza aho abayobozi batubwira ko uwo rwiyemezamirimo adashaka kuboneka kugira ngo yitabe akarere bavugane ikibazo cyacu gikemuke na n'ubu kikaba kitaraje bari bakwiye kuba bamushaka ariko nibo bari bakwiye kuba bamukurikirana ubwo miliyoni reka muretse meya kiri cyo tubwira ndashaka igisubizo kurusha murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika icyo kibazo koko abaturage bakinyerejejeho ndagikurikirana uwo rwiyemezamirimo imirimo yarayinaniwe
amasezerano araseswa ariko dusanga afite n'imyenda abaturage. Icyo twakoze rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twafatiriye ingwate yatanze, ubu ngubu twandikiye Sonarwa kandi turakurikirana bagiye kuyaduha twishyure abaturage. Murakoze nyakubahwa. Nicyo twari dukeneye kumenya uko muzabona amafaranga yanyu bikarangira. Ariko n'abo bantu bakoresha abantu batyo mujye mubakurikirana nyine. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mbere cyo guhinduka umuco kuko ahungiye hose haguma haza ibibazo bimeze bityo ugasanga. Yes, tuzabikurikirana kuko natwe yaraduhombeje, nubwo tuzishyura abaturage ariko nk'akarere natwe tuzamukurikirana kuko uzamukurikirane nawe abibazwe nibyo nawe agomba abyishyure. Ndabashimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ubwo twingiye ko muzaturenganura nk'uko n'ubundi mukomeje. Urumva biri mu nzira, biri mu nzira rwose. Mukomeze mukurikirane umuyobozi w'akarere n'abazabyihutishe bibagereho vuba. Nitwa Ngendahimana Berekimansi, nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndakuramukije. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ngusabye kuturenganura nyakubahwa. Intego avuga ko turwanya ubukene tukarwanya ubujiji. Twakoreye rwiyemezamirimo Justin Nyanjwa mu 2022, ntitwijya duhembwa. Amafaranga akaba ari 2,000,000. Nabigejeje ku bari ba prefe nga batatu tukiri igikongoro n'umukuru w'intara, nabimugejejeho uwo ngeka yenda bitarageraho n'uyu dufite. Ariko nga nakekaho ko nacyo reka meya nacyo kitubwire icyo kizeho. Ndabashimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ibyo Berekimansi avuze nibyo. Umwaka wa 2022 rwiyemezamirimo witwa Nyanjwa Jeze yakoresheje abaturage asana amashuri, hanyuma batubwira ko yaje kugenda atabishyuye. Hanyuma bakingejejeho naramukurikiranye nshakisha amakuru ye, nsanga mu mwaka wa 2009 uwo Nyanjwa yarahunze igihugu kuko yari afite n'ibindi abazwa bijyanye na Jenoside. Ariko ikibazo kuri polisi bambwira ko bagiye kumushakisha nawe yahungiye kugira ngo abazwe ari ibyo yakoze n'amafaranga aberemo abaturage. Ariko ntabyo aba yarafite by'umutungo aba yarasize byose yimukana nabyo. Twavuganye na polisi mu byo bari gushakisha harimo no gushakisha imitungo ye nyakubahwa. Yes, babishaka imitungo ye babishyure abafite umwenda. Murakoze cyane nyakubahwa. Mujye mubikurikirana ariko vuba bive mu nzira. Yes. Repubulika, nshimiye Imana nsabye Imana ko tuzaguhorana ibyiza badukoreye nibakumbe amashyi bose. Niko bakomeza Soteri, akarere ka Nyaruguru, umurenge wa Ruhera, akagari ka Kabera, umudugudu wa Nshimi. Yewe ntabwo hari ikibazo mfite, ahubwo mfite ibyishimo byo gushimira Perezida wampaye. Ndavuga ngira nka mu Rwanda yagenda hose mu karere ka Nyaruguru, mu murenge wa Kibeho, mu biraro ziravumera. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, muze tuzinduka mu gitondo, tuzindukire mu masengesho, tujye gushimira Imana yaduhaye Perezida wacu, turamurata. Reka tumurotara bikwiye, dushingishira hamwe rya Girinka mu Rwanda. Imana yamubibye mu rukundo rwamusagama, adahumuriza Abanyarwanda. Yaratubwiye ati muhumure Abanyarwanda, nzabacanirira. Ati mu 2010 urugo rw'Umunyarwanda wese ruzaba rutaha Girinka mu Rwanda. None zatangiye kurutaha. Yatumye ubutumwa bwiza
za minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda yamutumye kuri ba guverineri ba guverineri nabo babwira abayobozi b'uturere mu Rwanda nabo babwira ba veterineri n'abagoronomo mu mirenge ati nimubwira abaturage batera ubingo z'abahinde ati ngo bahize zo kururisha n'abaturage babatwabaza kumva amagambo amasuka twayarajya mu muryango bucya mu gitondo dutera ubingo twubahiriza gahunda za leta ndumwe mu bahawe izo ndatirwa bahize kare mu gitondo kuwa kane mutagatifu nari nzindutse njya gusenga mpura n'umunyamakuru atangaza atabari muri gahunda ya gira inka z'icyiciro cya gatatu nimunyarukire ku karere mujye kuzana nka perezida yabemereye zahageze ibyishimo biransaga ngurukira mu kirere nshira mu kirega intambwe ya mbere nayiteye ku iteme ryagizwe iya kabiri nyitera kurya kanya ubwo mpata inzira ibirenge ndagenda ngeze ku biro by'akarere ka Nyaruguru ndicara ndaruhuka amaso nyahanga umuhanda wa Cyahinda amanywa abaye impanga abagabo nkebutse mbona amakamyara zihindana nanjye ndahimbarwa ntangira kwirahira niyo mbaye nka perezida abayobozi bari bahari baziduhaye baduhaye inshingano batuzi ubwo tuzibahaye ntimuzazijyana igihango guhangira amafaranga ahubwo mugende mubangure ntizigwira muzitura uwazibahaye zirimo imbona z'amihigo ibone imigabo n'imigambi yamanutse rushoka ishoye ibintu yamanutse nyarusopfu iravumera ishoye ibinono ku iteme ry'akanyari ndarayazira bombogotana yicira mu cyamba itangiye koga amacuba mu mucanga ukwira mu mataba ya Nyaruguru zirimo incango n'ishangamiro ry'amagaju bashonza mu mihigo yamanutse rushoka ishoye ibinono ku iteme rya giswi riratingita abakunzi mu mucanga begeka ibiti yo ku nkombe ifata umuhanda wa Nyabisindi simbukira ku mucyamo wa Kamafumberi ihura n'amagare afata amaferi maze amapikipiki arapapaza iyo ni indatirwa abahizi yari basa umuhanda wa Busenge basengerezi basiga amacupa mu makaziya bahagara mu muryango bitegereza indatirwa abahizi ivuye kwa perezida basanze ari ziza batangira guhanurana baterega bujya kuzindukira mu kabari nta kamaro igifite akamaro ni ukubahiriza gahunda za leta tugatengura ariganje mu mihigo na kiganza ni rwego rw'inyange rwegamira mugabo begamira mugabo rw'abahinzi zegamira fuperi ntizihangarwa n'abatanazi kitwa kirazi amafirimo amafiridoni meza cyane arishiriza mu biraro ntiyiriza abana ku zuba ry'impanga bagabo ahubwo abana birirwa amasomo ku mashuri batahuka zikabahaza umuhondo zirimo intungu cyatumwe uyu musaruro zibyutsa zikagira inyana yayo inyubahiro yatumye twubahiriza gahunda za leta twari tugeze mu nzira zibiri yanjye nyishinga imbere nayo irankurikiraho ntayo ikirenge ikatera ikinono mpengutse ku irembo nsanga umwana yicaranye umuba w'urubingo ankubise amaso agenda yirukanka yinjira mu nzu arahura umuriro ashyira ku gicaniro ati gicuba ntugacubangane igicaniro ntugahwekere abari mu nzu batugeze ngo iki wa mwana ati reka nimuze murebe abayobozi bajye kureba urubingo ntibatubeshye papa arayizanye ndahenda ndayagaza ndayinginga nk'umubyeyi w'inginga ikibondo nayo irankundira nkoze mu mabere nsanga itetse umwumana nayihaye urubingo kuba amabondiri batukirandura mu kiraro mu gitondo ndafumbura umutegarugori atera ibirayi nanjye ntera ibitari nguramwe inkindi ntarikana imbere ya perezida nyakubahwa perezida wavuga ibyiza watugiriye bwacya bukira ndagira ngo nkubwire ko inka ndagira mbabwira ko inka mwampaye yororotse yagwiriye ejo bundi nakuyemo yabyaye bwa kabiri ndayitura ariko nyakubahwa perezida nkaba mbisabira ikintu kimwe hamwe n'abo dufatanije muri gahunda ya girini mbisabiye kugira ngo tuzongera tubatore tuzongera tubatora mwatugiriye akamaro karekare cyane nyakubahwa perezida ahora n'inka n'ingoma murakoze cyane murakoze cyane murakoze abampaye ijambo nitwa Bwabuhe Yudita nkaba nturuka mu murenge wa Ruheru mu kagari ka Remera umudugudu n'igitwa ndi ndashyikirwa ndi mbangukira gutabara nitoreje mu mataba ya Nyaruguru nyakubahwa perezida wa Repubulika
banyacubahiro mwese muteraniye hano nanjye ubwanjye ku giti cyanjye mbanje kubaramusa mu murenge wacu wa Ruheru ibyo byagezeho ni byinshi ubu dufite amashuri twiyubakiye yigamo abana bo muresi ni ibigo bibiri byo mu murenge wa Ruheru natwe abaturage twagize mu ruhare nyakubahwa perezida tugushima byimazeyo waduhaye ubumenyi bwinshi waciye ubujiji uduha amasomero by'umwihariko mu murenge wa Ruheru mu kagari ka Remera ubu dufite ishuri ry'ikigoroba ryigamye icyongereza nyakubahwa perezida nanjye iryo shuri ndirimo nkabandi n'umuyobozi waryo ubu nzi kuramukanya good morning good afternoon good evening nzi kubara kuva kuri rimwe kugera ku ijana mu cyongereza nyakubahwa perezida ndashaka kukiga ngo nyimenye nzajya mvugana n'abari abana bari muri secondaire mu mezi atandatu ari imbere nanjye nzaba nzi icyongereza nubwo ndi umukecuru slowly and slowly I will not nyakubahwa perezida wa repubulika turabashima byimazeyo tukabasaba n'ubufasha ubwo mpagaze hano nubwo ndiga ndi umukecuru ariko turabasaba ubufasha maso kugira ngo tujye tubona ibyanditse kuri taburo nyakubahwa perezida ubwo muza gusubira i Kigali rwose turashima cyane mutubwirire umufasha wanyu nawe ko tumushima cyane yabashije guteza imbere amashuri y'abana b'abakobwa nyakubahwa perezida ubwo mpagaze ahandi umukecuru abadamu by'umwihariko wo murenge wa Ruheru mu kagari nkurukamo bantumye ngo mbaramukirize ubutumwa bari kuri maradiyo barabyumva abari hano nabo barabyumva bavuze ko ntarivuga ntari butahe mu murenge wa Ruheru bavuze yuko bishimiye cyane kuko 30% iri mu nteko ishinga amategeko nyakubahwa perezida wa repubulika nanjye ubwanjye nubwo hari ibyo mugenzi wanjye yavuze ngomba nanjye kubisubiramo turumva rwose mu by'ukuri twabasaba turabasaba mutwemerere tuzongere tubatore itegeko nshinga ni iryacu ry'abaturage nitwe turishyiraho mbifurije gusubira imuhira amahoro nibishoboka muzadutera inkunga ubwo murambonye rwose mu by'ukuri nkunda gusoma nkunda no kwandika nkunda no gukurikirana abana bari mu mashuri kugeza ubu n'ubu mfite iterero ry'abana ry'urubyiruko mbigisha murakoze murakaramba murakoze cyane murakoze cyane